Ugururiye inyange mu mutima wanjye we. Tega ikiganza. Undutira abandi uru rukundo rwanjye we. Tega ikiganza. Iyo ndi kumwe nawe mba mfite ibyishimo we. Tega ikiganza. Nzajya mbyuka ndebe mu maso hawe nkunda we. Tega ikiganza. Ngaho seka mama, mbabarira ungwe mu nda we. Tega ikiganza. Tega ikiganza mpamya ko ngukunda, ni wowe inzozi zanjye zanyeretse. Tega ikiganza. Tega ikiganza mpamya ko ngukunda, ni wowe inzozi zanjye zanyeretse. Tega ikiganza. Tega ikiganza mpamya ko ngukunda, ni wowe inzozi zanjye zanyeretse we. Tega ikiganza. Knox. Hey. Monster Records. Uru rukundo ruzagera kure kuko ninjye nawe gusa dutuma rufatika, tunoza inzira yarwo, dukora nk'umuntu umwe, njye nawe. Ibyerekezo ni bine, icyangeho ni kimwe, ni wowe. Ey, wowe gusa, wowe mfata unkomeze ntunde kure, unkunde ntunge kure, numbwire unyongorere urukundo rwigaragaze. Burya nkubona umunsi wa mbere nabaye nk'ububonekewe, nahise ntungurwa ku buryo bukomeye n'ubwiza wifitiye. Nacitse intege kuko abaguhururira ari uruhuri, bose bakaza bagana aho uri. Byaransonze mbura aho mpera ngo nkubwire ijambo, nkiri mu rujijo uburaje uti ndagukunda. Kuva uwo mwanya nafashe icyemezo cyo kukwimariramo no kugukunda kugeza ku ndunduro. Erega ni wowe gusa nzakunda kugeza ku ndunduro, mu mutima wanjye uzahora uri uwa mbere kugeza ku ndunduro. Yaba ubabaye cyangwa unezerewe ndahari kugeza ku ndunduro. Oh yeah, nzagukunda kugeza ku ndunduro. Zo muri aba muraho neza? Yego, amahoro. Yego, amashyi muri aba birakomeye. Amahoro, yego. Amakuru meza, mukomeye, yego, muraho neza. Imodoka yawe Birakomeye. Muri aba amahoro, amashongo yego, muri amahoro, amashongo amahoro yego, abantu barahuka amashongo amahoro yego, abantu b'iwacu amahoro muracyari amashongo uyu muntu ni amahoro, we nawe we nabyo musigane ibyo nta kibazo. Rwamagana. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye Rwamagana. Mugabiye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhonge amagana. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Narivuye guhiga mfite umuheto, nari nyuye umuhigo nizihiwe, ariko mfite icyaka cyandembeje, nshaka akagezi hafi ndakabura. Ninjiye mu rugo ntanga mwaramutse, njya gusaba igishirira ngo ntekere itabi, umukobwa w'umutima yandamije amata ngaruka ibuntu. Mugabiye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nguhonge amagana. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Mugabiye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nguhonge amagana. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Ayo urusi urukundo mbandaga rwogera, rurutirwa Kirima yakundaga akarira. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Kirima niwe wanze kwima Karinga, ngo arashaka akarira umusumbakazi. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Sabiza bene we yanze kwima ingoma, asize urungano rwe muri rya shyamba. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Semutakirwa Semutambashakwe, bwiza bw'amashira ya Munyaze Rugayi. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Mugabiye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nguhonge amagana. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Mugabiye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nguhonge amagana. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Naramubonye umwiza yari mu kirambi mawe, abuze uruhindu shenge, yari mu gikari nyabusa, iyo acumaga igikaka yo karama, uwo niwe nakunze sinamuhara. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Ese uwaguhaye amata yakwima iki kindi? Ngwino ko bidahana inka zinikije. Ugariye urukundo mwari w'umutima, nyemerera nkuhobye amagana. Twazakiriye, ariko twakiriye abo duhuje uruhanga n'ubuhanga. Ndaza kuguharira abo muhuje umusatsi ku mutwe, hanyuma uze kubakira. Ariko mbere ya byose reka tubanze Imana, kuko ariyo itugize rugira byose, yadutije ubuzima, hanyuma tukaba tugeze aya magingo tugihumeka umwuka w'abazima. Ndaza gusaba mu byubahiro mbagomba, turaza guhaguruka twese, hanyuma twubahe Imana maze dusenge. Zajya zanyeretse. Tugiye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Data udukunda kurusha uko twikunda, tugarutse imbere y'ubwiza bwawe, tuje kugushimira ko waturinze. Waraturinze, uturinda nk'intungane kandi turi abanyabyaha. Data ugira urukundo ruhebuje, tukweretse ibiganiro bigiye kubera aha ngaha kugira ngo uze wivange mu byo. Tukweretse amafunguro yateguwe aha hantu kugira ngo Yezu yatunganye, kuko yateguwe n'abana b'abantu, ariko wowe uyareze, uyatunganye, maze witungire ubugingo, maze niyo atunga umubiri wacu. Mana nziza rero, reka tuvuge bike nk'abana bato, dusabe bike nk'abana bato, ariko twizeye ko byose ubiduha nk'umubyeyi. Tubisabye twizeye ku izina ry'Umucunguzi wacu Yezu Kristo. Urakoze. Ku izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu, amen. Ndaza gusaba mushiki wanjye, mu gihe data yakira umutware, ntabwo ari bumwakire amatama masa, ahubwo aramwakira no ku buryo bw'ibisukika. Yaze kunyegera hano hino maze tubigenze neza. Murakoze. Kandi ukari umuntu impamo y'Imana, wowe warantwaye si ukwirarira we. Tega ikiganza, tega ikiganza, mpamya ko ngukunda, ni wowe inzozi zanjye zanyeretse. Tega ikiganza, tega ikiganza, mpamya ko Oroshya gatoya. Oroshya gatoya, data afite umwanya, hari icyo ashaka kuvuga. Ni byiza, bashyitsi, murakaza. Turabakiriye mu izina ry'Imana yaturemye. Muri beza, murakaza kandi muze murisanga. Imana yabazanye tubanje kwishima, kandi mukaba musanze natwe turi amahoro. Rero nibabakire, babahe ifunguro, babazimanire. Ibikurikiraho turaza gusubira kubimenya, ariko mwishe inyota, mwaje mwazindutse. Mureke dusangire byose kuko turi bamwe. Imana ibahe imigisha. Inzozi zanjye zazutse, tega ikiganza, tega ikiganza, ntabwo ko ngukunda, ni wowe inzozi zanjye zanyeretse, tega ikiganza. Ese uzi neza kubereye urukundo? Akira. Akirirwa. Murakoze cyane kutuzimanira. Turashima n'Imana ko twageze hano amahoro, kandi namwe twaba twasanze ari amahoro. Mukaba muratuzimaniye, murakoze cyane. Ahubwo tuzabarangira n'abashyitsi, kuko hari n'umuntu wigeze azimanira n'abamarayika. Ahubwo tuzabarangira n'abashyitsi. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane, Imana ibahe imigisha, murakaza. Muragasanga. Yanjye yanjye yera, tega ikiganza, yanjye yanjye yera. Ababyeyi barakoze cyane, ariko ndagira ngo nibutse barumuna banjye, data atanze itegeko murishyira mu bikorwa byangu. Yakiriye umusaza mugenzi we, ariko nabo bazanye ntimubiteho, ahubwo mubamenyere ikibakwiye, kuko mubitayeho mwabababaza. Mubamenyere ikibakwiye nk'uko mwabahaye ibyicaro byiza. Mugire bwangu, murakoze cyane. Hanyuma data mubyeyi, nanjye inyota igeze mu irugu. Uriya musaza w'imfura nk'uriya ndamukunda cyane, namubonye. Kandi ikindi mubyeyi, icyatumye nkunda uriya muryango, nabakiriye mu marembo baje neza, ariko nabakunze cyane. Ntabwo baje amaboko masa, baje bikoreye. Mubamera amashyi. Ugiye kwihina hariya hirya, naza kwitsamura ugire ngo urakire. Nanjye ndi hafi, nanjye numpamagara ndakwitaba, ndaje. Nibyo, ndakwemeye. Ndabona tumaze gusoma, tumaze gucurura. Ubu naje nk'umushyitsi hano mbazindukiye, ariko wumva agahinda ko ari ukuza, ari ukuzinduka ntambuka, ariko naje ahangaha nkuzindukiye, nkaba ngusaba n'ijambo kugira ngo nkubwire ibingenza. Ahasigaye nkaba mbashimiye umukozi. Urakoze cyane, ndagushimye. Abo turi kumwe mwese, mwakire umushyitsi, ijambo rye turyumve, ariko wari ukwiye kubanza wasoma, wamara ugashira inyota. Ntabwo mbona ko wari washira inyota, ahubwo utuje ushira inyota. Numara gushira inyota turaganira, nta kibazo. Ariko ndaza kuguha umwanya, banza usome, urahaguruka nta tuganire. kibazo. Ubwo reka nkwemerere, ahubwo reka nze, ahubwo hari ukuntu bajya bagira ngo arasante, ahubwo dusangire nawe. Rwose ahubwo biryoshye. Kandi ngo iyo umwana avutse ntabwo aba uw'umuntu umwe gusa, w'umuryango. Umusaza nkunda abandi arambwiye ngo nyaboneka amaye aka kanya nagakoresha neza mu buryo bukwiye. Murakoze. Ugize neza kandi ntabwo uri uwanjye njyenyine, koko ni uwacu twembi, uwacu twese. Icyo ukeneye, icyo mbona abandi akeneye, icyo ashaka agomba kugihabwa, iryanjye ni iryo. Murakoze cyane. Ijambo ni iryanjye nk'abantu natumwe na Papa Bizuru, akaba yakuntumyeho ko umuhungu we yakundanye n'umukobwa wawe, ubwo icyanzinduye akaba ari ukubasaba umugeni. Ni byiza cyane, dusanzwe dushyingirana, abo utunze n'abakobwa ba data Bizimana, kandi n'abo Bizimana atunze nabo n'abakobwa bawe. Umwana niba yarumvikanye na mugenzi we, ndabibaza, ninsanga barumvikanye, umukobwa akaba abyemera, ndatuma ba nyirasenge bagende bamubaze. Nibamubaza akemera yuko yaganiriye n'umuhungu wawe, nta kibazo rwose, nta kindi cyera cyirabura cyatuma kwima umugeni, iryanjye ni iryo. Murakoze cyane, ndabishimiye, murakoze. Nizeye ko nibona ibisubizo byiza. Akira mu mubyeyi ukagira ngo Umwana mbona ni Karame, inshuti y'abagufite, ndahari. Ni wowe ntuma n'ubundi. Karame. Genda umbarize ba nyirasenge, babaze umukobwa, nibamara kumubaza. Bivunika nabyumvishe, reka nyaruke. Urakoze cyane. Ushaka ba nyirasenge, ba masenge barambwiye ngo babajije umukobwa, bamusanze mu ruhimbi aho ari mu mirimo y'abakobwa. Barambwiye ngo uwo mukobwa arageze kandi agejeje igihe cyo gushyingirwa, ngo kandi ibyo bavuze byose ni ukuri, nta kinyoma kirimo, kandi baravuze ngo bishimiye umukwe. Barakoze. Ni byiza cyane, mvuna abandi. Icyo wambwiye ntabwo wabeshye, umukobwa yavuganye n'umuhungu wawe, baremeranije, ahasigaye umugeni uramubonye, ubwire amahoro. Murakoze cyane mubyeyi wanjye, turabashimiye cyane, murakagira ibageni, murakagira inka n'imfizi, twaba tubashimiye, murakoze. Murakoze cyane. Ikimenyetso cy'urukundo, oya, nta gisibya by'ugomba. Mbona abandi. Ndabona naguhaye umugeni, kandi umwana yerekwa ahabwa ingabo, ariko ntiyerekwa n'imikingire. Ibyo ni ibyawe, birakureba. Ijambo risigaye ni iryawe, nuza gushima tuzaba tuganira. Murakoze cyane rwose. Hari n'umuntu wigeze bamubwira ngo imvura nigwa ngo agaruke, ageze ku irembo imvura iguye aragaruka. Cyakora nanjye gutera ubwatsi rwose ni ngombwa, gutera ubwatsi inka zikarisha. Murakoze cyane. Buriya iyo umuntu ahawe umugeni ni ngombwa gushima. Ubu twatuje gutera ubwatsi inka zikarisha, ahasigaye tukaba tubashimiye. Murakoze. Murakoze rwose. Abana bari hehera yemwe bana. Karame inshuti y'abagufite batakugira bakakwifuza. Mujyane aya mata mu ruhimbi. Urakoze, ahasigaye mubyeyi. Ijambo. Gihe abana batari banaza ntacyo bitwaye, mbona abandi murakoze. Nagiye mbwira data ijambo, mubwira yuko nakwakiriye. Data arambwira ati birasanzwe, uwo niwe nkuraho abageni, nawe niho abakura iwanjye. Ati none umugeni wamwemereye wakoze, none nawe ubwo uje gutera ubwatsi ndagushimiye, ahasigaye kizokurikiraho kiza kugarura ugira amahoro. Ye, murakoze cyane. Murakoze cyane. Usibye no kugaruka buriya ndahibereye, ubundi kugaruka nzanagaruka n'ejo nzagaruka, ariko nkaba nasabaga nk'umubyeyi, kuko uzaheka no mu ijurume, nkaba nagiraga ngo ngende untegetse menye umushabijoro najya gushaka, nkaba nsaba amategeko umubyeyi wanjye. Ni byiza, nta gisa nabyo. Nanjye reka ngende n'ubundi bwire data amategeko ari bumpe, ndaza nyakubwire, ahasigaye ubwire amahoro. Ni byiza cyane, nanjye ndabitegereje rwose. Kandi koko nawe urabizi, ari mama ari nyoko barakowe, none data yambwiye ko nanjye ngutegeka. Koko yambwiye ngo iwacu dukwa amashashi 12, none nawe ugende ubwire soko nagutegetse ayo mashashi 12 agaragare, none hasigaye nubona agaragara uzambwira nohereza abana bajye kuyareba, nibasanga atunganye ahasigaye bazayakira baze bambwire ko bayagejeje mu zindi. Ijambo data yantumye ni iryo, ugira amahoro. Murakoze cyane. Reka ahubwo niba kunshimira kumpera amashyi, kuko icyo umuntu ashaka, kuko nasabye amategeko, kandi umubyeyi w'umuntu ntanabivuze mbere, kuko uwuzaheka no mu ishurume ntabwo inkoni burya kenshi y'umubyeyi iba ndende, buriya ntawe ujya witegeka. Kandi numva n'amategeko y'Imana urayazi, ntabwo bajya bongeraho. Ubwo mu mategeko y'Imana ukantegekamo rimwe, ahasigaye nanjye nkagenda nyuzwe, nkaba ngushimiye. Murakoze. Kaze nkuganirize mu mategeko y'Imana, ni amategeko 10. Yego. Ariko hari andi abiri: ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, kandi ukundishe Uwiteka umutima wawe wose. Amategeko yayo yabaye 12. Nanjye niko nabikoze. Njye rero amategeko ni 10, kandi ingenzi ko dukundana, kandi ndagukunda nanjye n'umutima wanjye wose. Ayo mategeko yo ni ngombwa, ni abiri, ayo aremewe. Icyakora ntitwenda kujya impaka, kuko ni amategeko nasabaga. Ibyo ari byo byose nkaba ngushimiye, murakoze. Icyakora nkaba naje niteguye kuguha umushabisho. Ubwo uranshakira abasore, nanjye mfite abasore banjye, ahasigaye bakajya mu gikuyu, bakabereka abashumba bawe n'abanjye, bakabereka izo nka. Bazishima bakaza bakaguha raporo ubwo. Zingahe se kutazivuga noneho? Ntabwo ari agatsindwe, igitsindwa si abakuru, ni amategeko y'Imana uko yazi ari 10. Murakoze cyane. Ndabyemeye. Murakoze cyane, ahubwo niba kwishimira kumpera make, murakoze cyane. Aho ukura umwana w'umukobwa ngo ushyire ibuye. Ndabyemeye, ahasigaye nubona umwanya. Oya, ndi tayari rwose, ahubwo abashumba bawe bashake abanjye bari tayari hano, bajye hariya mu Gikuyu bazibereke inka 10 zawe nziza, batoranyemo izo babona zikwiriye, zimeze neza, amashashi meza. Murakoze Nanjye cyane. abashumba ndabafite, ntabwo babuze. Okay. Urakoze cyane, Abashumba mubyeyi. banjye rwose muhagarare hariya babarebe, Urakoze kuko cyane, mubyeyi. bashobora no kuba batabasobanukiwe. Bahagarare hariya bajyane mu Gikuyu. Tubahe inkuru nziza. Ziratezi cyane nimutura yateze icyaye, umva abashumba bazivuga amazina ye. Inyuma y'igikakaro rwashima imfura zishengera. Ikizigenza yanze biturana n'abatindi barwaza bwakingwa z'abagabira, nibwo yabahaye na runduka zabateye kuririmba zimu ngoma ya Nkerabigwi. Gira inka munyarwanda, komeza ibirindiro, mfura nawe wagabanye uwakugabiye, ntukamukamire mu cyitoze, kirazira kikaziririza muzirikanisha wugurura amarembo bukera na rundukira hata cyari kinini. Urakoze cyane, urakoze cyane. Wa muhungu yarakoze, ntabwo akitubwira ko inka isa n'amandazi. Ibintu rwose biragenda neza, nimubikunda mumukomere amashyi, ababyeyi mubuze impundu. Murakoze cyane, murakagira inka, mukagira abageni, mukagira abakwe n'abakazana. Nuko iwacu habaye ubugibwe kandi habaye ubutanga abageni. Murakagira amahoro. Mubyeyi, umwanya ni uwawe. Mbona abandi urakoze, ni ukuri iso ntabwo yagutumye igikono, abana bagiye kureba inka zakowe mushiki wabo, none inka bazibonye bazigejeje mu zindi, ahasigaye umugeni uramubonye wuzuye, tuguhaye inzira, ahasigaye uzogaruke gutebutsa umugeni n'iwawe, turakwarikiye, ubwire amahoro. Murakoze cyane, murakoze cyane rwose, ariko ni byiza cyane, buriya ndishimye, buriya icyo nashaka kongeraho, kuko iyo umuntu aganira n'undi asubiriza rimwe, buriya iyo umuntu yishimye, buriya nkaba nasabaga ko buriya uwaguhaye ni wo, nkaba nasabaga ko mwampa n'umunsi wo kuzashanira rwose. Ahasigaye nkabashimiye, murakoze. Ngo ntawe uguha kandi ngo akwime akwake, ahubwo n'ubundi ndakubwira ubu uzaho iki gihe kigeze, n'ubundi nuhenga muri uriya mwaka nk'iyi tariki, inka ziri kumanuka, imvura y'inka yaguye, ziri kwiterera, uzogaruke nzogushyingira, uzocane nzogushyingira n'ukuri nta kibazo. Murakoze cyane. Buriya ntabwo ushobora kumbwira kuyishingira ngo mbere gushima, ariko hariho ibyo abazungu twageze muri Amerika, kuvuka amasaka yeze, kuvuka bimwe by'iminsi by'agasusuruko ngo ni saa 4, akibera inka ikaba saa 11. Ntukumbwira ukwezi, umbwira uti ni uku kwezi rwose hasigaye, nanjye ngende nyuzwe nishimye, na papa ningerayo mubwire ngo ni uku kwezi. None urumva azavuga ngo amasaka yeze se ntabwo ari Turi mu kwa kangahe? Ubu turi mu kwezi kwa 10. Mu kundi kwa 10 rero uzogaruke. Ese kandi siko nakubwiye? Oya, ndabyumva cyane rwose, nanjye ntabwo nanga amategeko, ariko nawe uri umubyeyi uradohora. Reka burya mu ndaro iyo hadacanye ntabwo hasusuruka, kandi hari n'akaririmbo kavuga ngo ntukarare mu nzu ya wenyine. Ndakumva rwose, sinenda kukwima umugeni kandi namuguhaye namukosheje. Yego. Ariko noneho kankugabanirize. Ahubwo mu kwa kane uzogaruke. Urakoze, urakagira ahubwo urakagira inka y'abageni n'imfizi. Murakoze cyane, bakomera amashyi menshi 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 y'ubutwari. Mubyeyi nkanjye musaza wariya amashyi ntabwo akwiriye mushiki wanjye, na ziriya mpundu ntabwo zimukwiriye, nibisubiraho nanjye ndasubiza. Dawe mubyeyi, nubwo wampaye umwanya ukampa n'ubutware, ariko hari icyo nzajya nsaba uburenganzira. Hambere ukingira warambwiye ngo umugore afumbata imbavu ariko ntagera mu nda y'imbavu. Hariya hari ameza yateguwe, hari ibigera imbere y'imbavu maze bikahasusurutsa. Nibyo ni ukuri. Uraza kunkundira ngo iyo imirimo ibaye myinshi habanza uwo kurya. Uwo kurya. Nuko ukagira Imana. Uraza kunkundira maze wegere umusaza mugenzi wawe, hanyuma bariya tunganya umubyimba, tunganya umusatsi ku mutwe utarashiraho, kandi nguhindure n'ibara, bariya ubandikire ndaza kubamenyera ikibakwiye. Urakoze cyane. Urakoze mubyeyi. Hanyuma uriya mwuzukuru w'uruzungu nawe aze kwibuka duhunze irungu, hanyuma dukomeze tunezerwe. Imana ibahe umugisha. Mbona abandi ijambo irayino nkubwire. Ubundi rero iyo umuntu yazindukiwe n'abashyitsi ni ngombwa ngo bazimanirwe. Wageze ahangaha kwa nyoko none kandi wazanye n'abana, none ubu waje nakwiteguye kandi uzi kuri burare. Noneho rero baramukazi bawe batetse ibiryo biraryoshye, biri ku meza, ahasigaye mukaba mukwiye gufungura. Andi magambo turakora indi mirimo, ariko turaganira andi magambo. Uwo kurya ubanje, ahasigaye tambuka. Murakoze cyane. Buriya umubyeyi ni umwana, ahasigaye ntabyo wangenera rwose, kandi ntungenera bibi, kandi nishimye, kandi natahana n'umutima mwiza, kandi si nabwo bwa mbere si n'ubwa kabiri, ahubwo urangiye imbere unyobore, kuko njye ntabwo mpazi, ntabwo nta manani. Baravuze bati mwana karabusangire na so, ati njye mumunyigiye rwose, njye nta manani, nanjye nta manani, ujye imbere rwose unyobore. Karibu rero. Ivani mano. Mr. P, respect man. Byatangiye buhoro, byajya kuza nk'izubaza, ariko gahoro gahoro nyuma naje kugukunda. Nakureberaga kure, nkumva naza nkakuraza, ndakwegera sinazuyaza, niko naje kugukunda. Ikinyabupfura ugira, impuhwe wigirira, urukundo ugira, ukwanga yakunda nde? Ndibuka usekera rimwe tugihura, kuva uwo munsi nkubona ejo hazaza. Ndibuka undirira bwa mbere mu gituza, jyewe nawe dufitanye amateka. Ndibuka umbarira cya nkuru yawe, nkubariye iyanjye, twumva turahuje. Ndibuka undirira bwa mbere mu gituza, jyewe nawe dufitanye amateka. Najyaga ngerageza gukomeza umutima iyo, ariko amaherezo urukundo rukanga rukanamaza. Igituma nticyegezera mwirinda. Muraberewe, ye murababera byori, ye muraberewe, ye murababera birori. Bana b'iwacu muri bake beza, murakagwira nk'ubwoya bw'inka, murakabyiruka nk'ubwatsi bwa nkazomo. Ye muraberewe, ye murababera birori, ye muraberewe, ye murababera birori. Bana b'iwacu umuseke ureya, amanywa yahari wabagenda, amaso muyahange abadatana. Ntimugatezuke ku muco, dore umuco karande wabakujije, musaza n'umukunjo atere gaharemye. Muraberewe, ye murababera birori, ye muraberewe, ye murababera birori. Amaboko yanyu n'amanyurana, ibituza byanyu byo n'ibigarama, mugwire inyunga banyakubyara. Izirwe nyamibwa dukunda twese, dore uri inyambi inogeye amaso, abatangana twese tuguhaye impundu. Muraberewe, ye murababera birori, ye muraberewe, ye murababera birori. Mutembe neza mugana uwo mwiza, mumutetesha ashira agahinda, ntagere yagiye azarwa ari iryo ruhungu. Nugere iyo ugiye ka nshuti ya twese, usanze igitaramo kidasa nicyo, uzatume tuzaza bamara ruhungu. Ye muraberewe, ye murababera. Murambabera birori. Ubu wageze mu mutima, ntuzigere umvamo. Urankunda bikandenga, numva nasara, numva nasara. Pastor P, respect man. Burya amarira ni ijambo ry'umutima. Nubwo utavuga, umutima uba wambwiye. Iyo hari amagambo mbwira. Byongera icyo umuntu yongera ku byiza no gushima. No gushima. Hasigaye tukaba tunabashimira kandi tunagira ngo tuzindukuruke, kuko ibyatuzinduye, twabasabye umugeni muramuduha, dukura ubwatsi muradutegeka turabakwera, none mukaba mwatuzimaniye amata y'inka n'ay'isuka. Ahasigaye tukaba tubasezeyeho, murakagira inka n'imfizi n'abageni. Murakoze. Turagushimye cyane ku ijambo ryawe, ariko kandi rero ubanza waje hano, nakubwiye ko waje kwa nyoko, kandi ntabwo uri aha ngaha ngo noneho ngo uragenda nijoro. Ahubwo jyewe ngiye kubwira abana, abakobwa, babyara bawe na baramu bawe, bagende kandi bateguye, babereke aho muryama. Ariko nimubanze musome muhage, dusangire, tuganire, muraryama, maze ahasigaye ejo mu gitondo bukeye habona nzogusezerera. Ariko ntabwo kubwira ngo uragenda nijoro kwa nyoko, kirazira. Ahubwo genda utuze, ushyame, uri umukwe, kandi nanjye iyo ngeze iwawe mba ndi umukwe. Tuza mwana wanjye, tuza, itonde, guma hamwe kwa nyoko, ntacyo nabuze, uburiri burahari, ndagusasira, asigaye ugira amahoro. Murakoze cyane. Buriya nibyo, ndaba ntuje, ariko ibyo ari byo byose iryo jambo uraza kurimpa iyo amaryi ashize. Amaryama abageze. Amaryama abageze. Nakubwiye ngo Ndacyumva, kuko urashaka kunyerekeza aho hantu ni heza cyane. Nta n'uwanga mubyara we, kandi wamwanga ugakunda nde? Ariko nanjye mfite papa yantumye. None rero uzi ko buriya gutanga raporo afite impungenge n'abana bari kuba mu nka b'abashumba twazanye. Ubwo rero ni ngombwa kugira ngo papa nawe ashobora kuba afite impungenge, kugira ngo tumuhe raporo, tunamubwire ko tunamubwire n'inkuru nziza ko twabonye n'umugeni. Urumva ko ari inkuru nziza ishimishije, ntitwara tutamuhaye raporo. Nkaba mbashimiye, murakoze. Kankubwiye, ndagusabye, mfite telefone, mpinomero za so, ni muramu wanjye, maze mubwire ngo ndi kumwe na Mvuna abandi n'abana yanyoherereje, bose turi kumwe kandi ndabararanye, ndi nyina. Ejo mu gitondo, kandi ni amahoro, bageze hano amahoro. Ejo mu gitondo nzobakoherereza inomero za so, ahasigaye nkwereke muhamagare, kandi ntabwo ari bunyangire. Ndabizi ko atagomba apfa kumenya yuko ari ntacyo wabaye, wageze amahoro, kandi ibyo yagutumye nkaba nabiguhaye, tukaba twumvikanye, maze uryame usinzire, ntacyo tumugenda nijoro kandi uri kwa nyoko. Nibyo, ni byiza, kuko nimero zo ndaziguha, ni ngombwa. Ariko inka rero ntabwo zorara abantu bato, kuko hari inyana zishobora konka zikicwa n'amata, kuko abashumba baraha. Ni ngombwa rero ngo tugende, abana bajye mu nka, nanjye njye kumuha raporo. Urumva rero ni ngombwa, kandi arega umugabo nusohoza ubutumwa, suzi ngo ubutumwa mburaranye we, uragira ngo ntafite impungenge, inka zasigayemo si ababyeyi wenyine. Ndakubwiye ngo ndamubwira, kandi nawe arabyemera, kandi nka burya. Uzorahira ukomeje yuko inka zitaba imfubyi. Ye, reka. Nta nka ziba imfubyi. Nta mfubyi. Reka mbe nicayeho gato, nawe uraba ukibazaho. Nta nubwo nta n'icyo nagusaba Nta ngo kibazo, ahubwo komeza rwose. Ni ukuri agacuma kawe ntigahungabane, baguhe kwa nyoko, nta kibuze, tuzaguma hamwe. Nta kibazo rwose, ariko nizeye ko ibyo ngusabye uri buze kubimpa. Ndabiguha nyine bukeye, ntabwo mbiguha nijoro. Ababyeyi baganira neza nkabikunda, ni abahanga, ariko namwe muri abahanga mu kubima amashyi mukifumbata, ntabwo ari byiza. Mukoma amashyi nanjye ndabongera. Murakoze cyane. Nawe mubyeyi, nibyo koko inka ntiziba imfubyi, kandi uko niko kuri, kandi ntabwo bari butahe. Ariko hari ababyeyi b'amajigija bazanye bonsa abahungu, kandi kirazira kurara ukubiri n'umuhungu wonsa umuhungu. Niyo mpamvu turi buze kumuha abasore bakamuherekeza, ariko abandi basigaye bo turabasigarana, dukomeze dutarame, hanyuma tubasasire bugari baryame. Rwose itegeko ryawe rirubahirizwa. Murakoze, murakagira Imana. Nanjye ndabikomeye. Yo, ndagarutse rero muzehe wanjye. Ndakwitabye. Buriya rwose nuko buriya ntabwo uzaheka ntumwishyura umenya, ndagira ngo udohore. Cyakora ntabwo nanze kurara, ariko buriya nanjye ariko n'ejo bundi nzagaruka, urabibona. Nagira ngo ujye gutanga raporo, urumva ko n'ejo bundi nzagaruka kandi nzarara. Nta n'uwanga mubyara we, kandi wamwanga ugakunda nde? Ntabwo ibyo wangenera ibyo ari byo byose nabyanga. Murakoze. Ndabyemeye. Icyo umwana aririye ashirwa gihawe. Nibaguhe akanozangendo, ntabwo ari agakoni, nta nubwo ari n'agasuniko, si no gusunika. Guha agakoni aba ari kugukubita, guha usunitse kandi wo kwikubita hasi, ahubwo ni akanozangendo. Ntibakakumvire mugabo wa mama, ahasigaye icyo usabye ndakiguhaye. Murakoze, murakagira amahoro. Urakoze mutware, umubyeyi mwiza. Mushimire n'umugesera mw'intwari. Rero umuntu rero yagiye kona, ariko konesha inka akandagira mu bishyimbo, ati kandi wowe birengera iwo ubwira. Ubwo rero tugiye guhagurutsa mushaka gusoma nasomye. Umwana mwenge yumvira mu rusaku. Umwana mwenge yumvira mu rusaku. Tubanza kuri mwese turamubona mweguke nk'inzovu. Umusaza arababwira ngo nyabuneka nimuhaguruke, ntawuherekeza abicaye, ariko mube muretse gato, twabanje Imana, mureke tuyishimire, mureke twongere tuyishimire ko yabanye natwe kuko twabisezeranye nayo tugitangira. Murakoze cyane ku mpande zombi, twese duhaguruke, icyubahiro kibi cy'Imana. Mana nziza, Mana idukunda, twongeye kugaruka imbere y'ubwiza bwawe tugushimira ko wabanye natwe, wakoze kandi bigaragaje nk'Imana koko wihererwa icyubahiro. Data dukunda, tugiye gutandukana kubw'umubiri, ariko turagusabye kugira ngo imitima yacu ikomeze ihurire mu biganza byawe. Turakwinginze kugira ngo ujyane n'abagiye kandi usigarane n'abasigaye. Abagiye ubabere umushoferi, ubagotesha abamarayika bawe batacumuye. Mana nziza, nibagera mu macumbi wabahaye kuri iyi si, bongere bashime izina ryawe, batumenyeshe natwe twongere tuguhimbaze. Data dukunda, turagusaba bike nk'abana bato, ariko icyo ushima n'icyo ukunda ukiduhane n'abamarayika bawe. Tubisenze twizeye mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Urakoze. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Mugire amahoro kandi mugire umuhanda mwiza, muzagaruke, turabakunda. Namwe musigare amahoro, tuzagaruka. Yo. Umwiza ndagukunda, nzakwambika umwishywa. Umwiza ndagukunda, nzakwambika umwishywa. Ndavuga umwiza wantoza umubiri, ndavuga amaso y'intamire, mvuga uw'ingende imwe y'imikurira mukabyagajuse nkunganyende yo nsanze ari ntawe musa.